gakeya naba mfite nagasangira na mugenzi wanjye kandi ibyo bintu reka mbwire na bene data barimo batureba none ahanga niba hari ikintu gitanga umugisha niba hari ikintu gikingura imiryango niba hari ugukorana n'Imana ugakoranira nayo hafi eregana biri yaravuga ngo itorere Imana yishimira nirireba ku mpfubyi n'abapfakazi rero niba ndi umukristo nkabavuga ngo ndi umukristo ngomba gukora ibyo Yesu cyangwa iby'Imana inyifuza iby'Imana inyifuzaho rero nibyo ngibyo rero ngiyewe naje cyangwa ibi bintu mbikora kubera umuhamagaro ni passion ingira nko muri covid muri covid twari mu Bwongereza abantu bapfa ibintu bicika ariko muri covid hari umukobwa wanjye uri hano wo dukorana araza kubabwira na makeinge shwa muri icyo gihe cyose nakoze campaign yo kumakinga shwa ngo twohereje ibyo kurya mu badamu bakinyinya bona fashaga kandi bakabikorera mu rukundo batabikorera ngo abantu babarebe ubona bagenda bagenda ikirenge muri ibyo no kuri William ndumva uzamukoresha interview ari hano William numukozi w'Imana numukozi w'Imana wa simbutse wa survivinze cancer yararwaye cancer ariko numukozi w'Imana numu preacher numuvuga butumwa kandi bwiza nibyo arangije kwiga kuri university kuko yarambwiye ati ngiyewe Imana nibinkijije nukuyikorera kandi arimo arayikorera neza cyane amazi giye kinga n'icyarwaye wenda nzabimwibariza ariko imba mutiba za mama we ko Imana yaramukirije umwana kanseri ni giye cyutubwira buriya rero Joel ndumwe ariko nasonze wo bavuga Imana numva biratandukanye cyane ndabakunda ngira icyaka nyine ryo kugumaho yego yakumari mu TikTok ya Pastor Jackie yakumariye iki mu igufasha iki mu buryo bw'umwuka ya Pastor Jackie sina pastor gusa ubwo tumufata nka mami wacu kuko atugira inama ibintu byinshi bya buri munsi uburyo tugomba kwitwara nkatwe urubyiruko tuzatera ikirenge muke atubwira uburyo tugomba kwitinyuka tukavuga Imana kandi tukabishimangira atwigisha urukundo gufashanya hazamo ibintu byinshi cyane mbese urubuga rwe turukuramo ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi byiza ku buzima bwacu iyo uvuze kuri uwo muririmbyi uri artist ariko ntuha abantu akapera biragorana yuko babyumva cyangwa babyemera we need a cappella of song turashaka ko uduha cappella k'indirimbo katuririmbiraho gatoya abantu nyine bakaba bati Tony artist burya koko numu artist yes welcome yes naira ku ndirimbo zacu hari kibazo no problem rwose hano benshi bajye batumenya ku ndirimbo yitwa iyerekani mwami itamurure isi yose kubone babone ko uri mani tabesa haracyari Imana ikora haracyari Imana itabara haracyari Imana ivuga ngo yego bigakunda haracyari Imana ikingura imiryango haracyari Imana Imana yacu ni Alfa ikaba Omega Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo Imana yabanye nanjye ikabana nanjye nkomerewe mu kibazo nawe yabana nawe indirimbo rero nshaka kuririmbira avuga ngo ngo reka kwiheba shuti jira kwihangana ibyo byose ubona imbere yawe bizashira urababaye cyane mu mutima wawe ntufite shuti ubwira ibyo ucamo ariko hari umugabo umwe nge nahuye nawe yansanze mu bibazo biteye ubwoba niwe wamfashe ku kuboko arambwira ati humura mwana wanjye ndi kumwe nawe ni gurupu y'umumaro ni gurupu y'umumaro cyane TikTok twasanze ari gurupu ifite akamaro ikindi nanone kugira ngo nkomerezeho nubwo mutabimbajije hari ibintu byinshi nahasanzeho harimo gukora imirimo y'amaboko imirimo y'amaboko icyo kintu ni ikintu nashimye cyane kuko mu nshingano ngewe n'ubundi nshinzwe mu buryo bwo hanze hari ibikorwa nkora bijyanye no kubaka igihugu birimo byibandamo nkuko mubizi Human Security Issue gufasha abatishoboye ibyo rero nabisanzeho ibyo rero nabyo byatumye nkunda TikTok yande ya Pastor Jackie kuko ni n'ubundi mu busanzwe
musaze amijwi ya kuvumbumirimo uraganda kuvumba mashine y'abandi narebera mu madirisha abandi batamba Yesu tarabano Nahoraganja kuvumba mashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba Yesu tarobanura kubutoni araza azura ibyanje byapfuye bibaho Ni mutwemerere dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze ku binyamakuru bitandukanye turi kumwe nabyo aho iyi video hose izanyura turi kumwe rero n'umukozi w'Imana n'umupasteri n'umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana n'umu social media influencers byose mbese yewe usikuru umuntu utaravuma mu gukorera Imana ahantu hose ubuhari pastor umuririmbyi TikTok influencers muri gospel kandi nibindi byinshi andi byo turi buze kuganira ariko reka tumusuhuze tumuhereze ikaze atubwire urugendo rwe ntabwo aba mu Rwanda bamubwongereza yaraherutse mu Rwanda ryari ibyo byose nibyo ari budusubize noneho waje gukora iki birumvikanaje mu rugo ariko hari biba bimuzanye mu bikorwa agenda akora byose aratunyuriramo noneho twumve nimba mutima ze dore kwaje nyuma y'amatora yabaye mu Rwanda y'umukuru igihugu ndetse n'abadepite n'izindi nzego zitandukanye byose arabitunyuriramo ubundi tuze kuza tugenda tuganira kandi n'ukurikira neza iki kiganiro uri buze kungukamo ibintu byinshi bitandukanye uratangira wibwira abadukurikiye murakoze ndabashuhuje mu izina rya Yesu amazina banyita Jackie Mbabazi Mugabo ariko izina numva nifuza gukoresha kugira ngo norohereze abantu bazajya batubona ni Jack M nk'abandi umukozi w'Imana ariko ukorera ubu utuye mu gihugu cy'Ubwongereza nk'abandi mwitorero bita Liberty Christian Fellowship ni itorero riyobowe n'umushumba bita Lincoln and Pastor Grace nibo senior pastors bacu nk'aba nkoramo imirimo itandukanye no kuri Imana iduhana umugisha yes nkamwumvisha rero aturutse UK muraho mu Bwongereza Mubwongereza tumeze neza cyane turashima Imana. Amatorero ari gusenga ibintu byose bimeze neza bese. Amatorero ari gusenga ibintu byose nta kibazo dufite. Nukuri byose bimeze neza. Ariko umeze nk'umuntu ufana maniyo. Oya nta ibintu by'imipira n'indi nkabyo rwose ntubimbaze ntabyo. Ntabwo muri Premier League uba mu Bwongereza n'ukuntu twe tuba twabishyuhiye ubo nta Chelsea nta Man City nta Arsenal ariko uri umwe Arsenal cyangwa ntabwo ibintu by'umupira rwose mwihangana okay yes aha rero noneho rero mwari muherutse mu Rwanda ryari muje mu biki impa mutima zawe nizihe expectation zawe kugera hano mu Rwanda ndumva maze igihe kinini ariko umwaka ushize nari ndi hano ariko naje privately ntago nigeze njya mu bintu bitandukanye by'umurimo w'Imana nagiye nkora umurimo ahantu hatandukanye ariko ntabwo navuga yuko nari ndi hano ngira ngo mu kwa kabiri k'uyu mwaka yes nari mpari ariko nta bintu biraho bihambaye nari ndi mu kiruhuko gisanzwe yego uragarutse rero uzanywe n'iki noneho sasa rero this time mfite projects zitandukanye mfite ibintu bitandukanye ariko bimwe na bimwe nari bushobore gutangariza hano ariko muzagenda mubireba uko nzagenda mbikora nzagenda mbatumira kuko bimwe ni ibintu bigomba gukorerwa imyiteguro so nzagenda mbaha updates uraduhaho wenda bimwe na bimwe ntubivuga ariko bimwe na bimwe urabivuga kugira abantu bamenye Jackie aje mu giterane mu biki ibikorwa asanzwe akora nibihe kugira ngo abantu badukurikiye bari buze gusobanukirwa yes murakoze nje wenda ubuzima bwanjye bwose abantu banzi cyangwa bajya bamaze igihe bambona igihe mba ndi mu Rwanda nje ngira passion ikintu bita passion yo kugira umutima w'urukundo kandi umutima wo kumva ko nafasha bagenzi banjye biturutse n'ukuntu mba numva
agace mfite nagasangira n'abagenzi banjye rero nakoze ibikorwa bitandukanye nakoranye na ndumva narakoranye na Menafet mu bintu bya Bye Bye Nyakatsi na Bye Bye Nyakatsi wakoranye na Menafet yego yes Bye Bye Nyakatsi ya Bye Bye Nyakatsi mu Bugesera nagiye Gatagara nagiye nkora ibikorwa bitandukanye nasuye Gatagara nabaga nakoze amakonseri nka basponsoring uko nshobozwe twagiye mu bitaro bitandukanye twagiye mu bitaro bitandukanye kuko murabizi ko mfite ministry bita Sisterhood in Christ International Ministry twagiye dukora ibintu bitandukanye twagiye mu bitaro twagiye za Kibagabaga twagiye ku Muhima twagiye indera different places ahantu twagiye rero iyo niyo passion ingira n'uyu munsi rero ngarutse numva nuko nababwiye nta bintu bigari mbanzanye nta bintu binini mbanzanye mbanzanye iby'ubushobozi bwanjye na bene data dufatanyije babumva ibintu kimwe nanjye ntago mvuga ngo nakora ibintu ngenyine ariko Imana ibonye ufite umutima w'urukundo kandi umutima wo gukora ibintu kugira umwizerwa wayo imaze kukugira umwizerwa wayo iguha n'abantu bagushyigikira ndashimira rero Imana ko yampaye abavandimwe turaza kubavugaho abavandimwe yagiye impa biturutse mwivuga butumwa ryanjye ndumva ari ibyo hanyuma nkabana nifite projet yari ikinyinya twigishaga abantu ushobora kwihangira umurimo imirimo tubigisha imyuga y'ubukorikori kudoda ndetse n'ibindi bitandukanye ariko ibyo byari imbere ya COVID COVID je rero kubera ko ngira ngo muzamakuru ko narwaje umwana ibintu bitandukanye byatumye kugaruka hano bigenda bitanyorohera ariko ndagarutse kandi cyo nzi neza nuko ibikorwa by'Imana yampamagariye gukora mu Rwanda tuzakomeza tubikore kuko iyaduhamagaye niyo kwizerwa kandi iguhamagaye niyo ikora ntago ari wowe ukora wowe igikuru no kwitaba yigatangira gusohoza Imana ibaho umugisha ubwo no kuvuga ngo mu gihe uzamarino harimo nubundi ntuzabura gusura abarwayi mu bitaro kuzashobozwa na tsinda ryawe nyine nubundi nibyo bikorwa basanzwe baziho Jackie Mugabo tu cyane rwose ibyo bikorwa nibyo nzaba nkora ariko cyane cyane numvaga nifuza igihe twakoraga campaign muri Bugesera yo guca Nyakatsi nukuri nari ntarasubirayo ndimo rero ndifuza cyane mu mutima wanjye nibinkundira mba numva nakwifuza kongera gusubirayo kubasura ndetse no kugira kandi gakorwa nakorayo kandi ndazi ko Imana izabidushoboza harya ubwo kuvuga campaign ya Bye Bye Nyakatsi ubwo wakoze nukubakira abantu wakoze gute byagenze ute twibutse gato nakoranye na Menafet na diaspora icyo gihe sinzi ukuntu bayitaga diaspora urumva narinje nk'umuhanzi uje kuronchinga indirimbo hano bambwira igikorwa biba ngombwa yuko ari ngiye wabagombaga kukironchinga biturutse nuko ni ngiye wari umuhanzi urumva uri umuhanzi hari igihe ufite ingufu influence byatumye banjyana yo njya kubasura mbakorera ubuvugizi bituma nukuri hagira igikoreka n'ubundi wenda byari bunakoreka niyo bitaza guca muri njye ariko ndashimira Imana ko nanjye nabaye umwe muri abo bafite icyo bakoze no kuvuga rero ngo mubikuzanye noneho harimo kureye iterambere ry'akarere ka Bugesera wakoze mu iyo kampani ya Bye Bye Nyakatsi hateye imbere icyo mubwiye cyo nuko uzumirwa mugani w'abahanuzi ngo muzumirwa uzumirwa buriya iyo ukoze igikorwa ukagikora ushaka kugira ngo kizabyare umusaruro ufatika kandi ukabona birabaye ushimira Imana n'ukuri nanjye niyo mpamvu nifuje kumva ko na niyo nahaca nkasura nkabona hari impinduka zahabaye bizanezeza cyane ubwo igihe nari ndiyo abantu benshi barambonye amarira narize nimo ninjira abantu barananaga n'amatungo byari ibintu bikomeye cyane niba barashoboye kubakirwa n'ukuri Imana ihabwa icyubahiro ndashimira Imana kandi abizi neza ko no mu ijuru nanjye ubwo nandikishije igihe cyose nzagera mu ijuru bakavuga ngo abantu bafite ikintu bakoze ibugese ndazi neza ko nanjye nzaba umwe muri bo niko bimeze kandi ndaha Imana icyubahiro ko yanshoboje amen nuko rero Jack rero agarutse I Kigali nyuma y'amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'izindi nzego
hariya mwayitabiriye gute mba mutima zawe nizihe nyine birumvikana wagira icyo bitubwiraho gatoya n'ukuri amatora n'ukuri ndashimira n'abanyarwanda bari muri diaspora UK abantu bitabiriye amatora kandi president wacu turamukunda kandi twamutoye ijana ku ijana ndumva rwose abantu baritabiriye nari mfite ahantu nari nagiye ariko byabaye ngombwa ko ngaruka ko urumvaga ntashobora kubura nange gushyiraho My, yes. So twaratoye abantu baritabiriye cyane kandi abizi neza namwe arerebye amakuru ko mwabibonye UK yaritabiriye cyane kandi baratoye kandi ndabizi neza ko twatoye umuyobozi utunogeye yego kandi yabinyuzemo turabishimira Imana okay ngira ngo ni ibintu byiza cyane indirimbo se uracyaririmba ndi handirimbo nshya bimeze gute muziki indirimbo ndaririmba ariko muri iyi minsi kubera ko ngira ngo ndumva mujya mubibona maze igihe ngenda cyane kandi kubera ko mfite umwana w'umuhungu bita William muziko no muvuga butumwa no muririmbyi ubu focus yanjye nimo ndayishyira ku muhungu wanjye cyane kurusha kubera yuko ndimo ndabona ngo niwugiye kunsimbura mu gihe cyiza abana nibo bagiye kunsimbura buriya ni byiza cyane gukora ariko tukamenya ngo turimo turagenda tuvamo tugatoza noneho abo twabyaye kugira ngo bazadusigare inyuma ndimo rero hari ibyo ndimo kureba cyane kurusha uko nge nakwirebaho ariko ntago bimenyesha ngo ntago ndimo kuririmba cyangwa ntago ndimo gukora umurimo nubwo tumaze igihe tuvuye mu giterane muri Sweden twari muri Denmark twari muri America turimo turagenda cyane kandi Imana iradukoresha nubyo gutwari n'ukuri ndayishimira cyane wawo ariko mama paste baravuga ngo iyo imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye akenshi nako si kenshi kuko niyo training y'imana inyuza umuntu mu bikomeye ikamukomeza kugira ngo azabone uko nawe akomeza abandi bantu amen yeah Jackie Mugabo ukora ibikorwa byo gufasha abatishoboye ugira urukundo rwita ku bantu bababaye bari vulnerable ni muntu ki uyu mutima yawukuye he se nawe yarafashijwe yabinyuzemo wese ni iki cya imbarutso umuzi w'ibi bikorwa byo kwita ku bantu bari mu buzima budashimishije yajite kuri wowe cyangwa wabikuye nge numuhamagaro numuhamagaro nagize nk'umuntu atari ukuvuga ngo nabiciyemo ariko kandi ntashobora no kuvuga ngo sinabiciyemo nshobora kuba naraciye mu byabo mfasha byo bari mu gucamo ariko nkaba naraciye mu bindi byagenda gusa nabyo yes ariko njyewe ubuzima bwanjye bwose my passion umutima wanjye iyo mbonye umuntu ameze nabi numva bimbangamiye njyewe nka Jackie habya mirenge mfite ariko nanone njya shimishwa nuko gakeya naba mfite nagasangira na mugenzi wanjye kandi ibyo bintu reka mbwire na bene data barimo batureba none aha ngaha niba hari ikintu gitanga umugisha niba hari ikintu gikingura imiryango niba hari ugukorana n'Imana ugakoranira nayo hafi eregana biri yaravuga ngo itorera Imana yishimira nirireba ku mpfubyi n'abapfakazi rero niba ndi umukristo nkabavuga ngo ndi umukristo ngomba gukora ibyo Yesu cyangwa iby'Imana inyifuza iby'Imana inyifuzaho rero ni ibyo ngibyo rero ngiyewe naje cyangwa ibi bintu mbikora kubera umuhamagaro ni passion ingira nko muri covid twari mu Bwongereza abantu bapfa ibintu bicika ariko muri covid hari umukobwa wanjye uri hano wo dukorana araza kubabwira na making sure muri icyo gihe cyose nakoze campaign yo ku making sure ngo twohereje ibyo kurya mu badamu bakinyinya bona fashaga kandi twarabikoze ba successful wow ntabwo navuga ngo ibyo kurya twabohereje cyangwa ibintu twabohereje byaragize ariko bifite icyo byakoze yego igihe cyose rero ukora igikorwa cy'urukundo ujye umenya ngo hari ahantu wandikisha kandi ahantu wandikisha niho hagukingurira imiryango niho hakurerera abana niho hatuma ubuzima bwawe nta munsi n'umwe bushobora kuba umerewe nabi n'ukuri ndashimira Imana ko ni passion let me say that ni passion ingira ni umutima kuko iyo ukora ibintu ari ibintu bikurimo urabikora bigakomeza ugakomeza kubera hari ubusa nkaho Imana ihori kwibutsa ngo ariko ntaguherutse kubikora ariko iyo ukora ibintu ngo abantu bakurebe cyangwa ugakora ibintu ngo ugakora ibintu bitakurimo ubikora rimwe cyangwa ukabikora kabiri cyangwa ukabikora gatatu yego ntagongera kubikora niko bimeze rero njyewe
ndashimira Imana ko yampaye uwo mutima kandi nukuri mbikora mbikunze ubikora ubikunze cyane ni iki subwira abantu cyangwa no ubuhe butumwa abantu ba batekereza ko gufasha abatishoboye cyangwa kugira ibindi bintu wamarira mugenzi wawe ari ukufite ibya mirenge rimwe na rimwe umuntu yabona umuntu uri kubikora akavuga ati uriya nyine ni umukire uriya yararenzwe mwihorere bene abo bantu bafite imitekerereze imeze gutyo bahinda ukuboko bakanga kwita ku bantu bababaye ngo bitwaje yuko ngo atari abakire ngo bafite ibya mirenge mu by'ukuri nk'umuntu ubikora ubundi koko gufasha abatishoboye cyangwa gutabara abandi bisaba yuko umuntu afite ibya mirenge reka rero nkubwire inshuti yanjye buriya hari ibanga nshaka guha abantu bose batureba niba ushaka ko Imana ikugirira neza niba ushaka Imana igukingurira imiryango niba ushaka ko Imana ikwagurira imbago niba ushaka ko Imana igutunganyiriza abana niba ushaka ko Imana igira ibintu cengeramo mu buzima bwawe igahindura gendana nayo kandi ugendane nayo neza kugendana nayo neza no kugira gute no gukora iby'Imana ikwifuza no guhagarara aho yifuza kuhagarara no kuvuga imvugo y'Imana no kugenda nk'Imana rero ikintu ushaka kubwira abantu waba ufite waba udafite nibyo bikeye ufite wibuke ngo ni Imana yabiguhaye niba udashaka gufata kuri ibyo bikeye ufite ngo ugire ubufasha wiko expecting ayo kuzabona nibindi yes oya njyewe ndakubwiza ukuri Imana ya nahuye nibigeragezo bitandukanye narwaje umwana kansa nahuye n'ingorane nyinshi izo navuga n'izo ntavuga ariko Imana yandinze muri byose amen kandi cyo ntashidikanye yanyibutsaga ko kuko nayibutsaga ibikorwa maze gukora mu gihe nacaga mu kigeragezo cy'umwana arwaye narayibutsaga nkavuga mana ibuka gatagara mana ibuka ba badamu ndeberera mana ibuka turi kibagabaga ibuka muri bayibaye nyakatsi imana ndayibutsa icyo gihe cyose rero ikintu cyose ukora waba ufite waba udafite ujye umenya ngo uri murandikisha kandi ubutaka tubibaho ni ubutaka butarumba rero nshuti z'umusaraba ntuzicare ngo uvuge ngo Jackie ngo buri yavuye mu Bwongereza ngo arimo aratanga kubera yuko afite oya nta kintu mba mfite yego ikindi none se mama hari ikintu nashakaga kukubaza hari ijambo ry'Imana rivuga ngo hariho umuntu utanga akwiragiza ngo ariko wajya kukureba ubuzima bwe cyangwa imikorere ye ukabona uwo muntu ngo niwe urushaho kunguka none ngo wundi wigumiriza we ukabona rahomba iryo hame rya Bibiliya nkawe koko ubona ari ukuri reka nkubwire buriya abantu dufite ukuntu dukora ibintu hari umuntu nabivuze ndumva nabivuzeho hari umuntu uza agakora ibintu ashaka kugira ngo abantu bamurebe hari umuntu uza ashaka kugira ngo akore ibintu ariko agamije kubona inyungu ze hari n'umuntu uza genuinely akora ibintu abikunze akora ibintu nta nyungu afitemo ariko ikintu nakubwira kubera ko Imana ari ireba imitima y'abo bantu ko ari batatu Imana yo ihemba igennye ukuntu abo bantu imitima yabimeze ndatekereza yuko umuntu Imana yishimira ni umuntu ukora igikorwa nta kintu agamije no umuntu ukora igikorwa avuga ati ndakorera Imana ndakorera abantu bene data ni passion iri mu buzima bwanjye ntago ari ibintu nsunikiriza ntago ari ibintu ndimo gukora kugira ngo abantu bandebe ahubwo ndabikora kugira ngo n'umwana nabyaye biba umurage ni nayo mpamvu nifuzaga ko n'ubundi William azaba hano njyewe abana banjye mfite abana babiri William na Gideon ariko ikintu ushaka kubatoza nzabatoza gukora ibi kumva yuko niba bariho bameze neza bakamenya yuko hari umuntu uri hariya utameze neza kandi bakabikorera mu rukundo batabikorera ngo abantu babarebe ubona bagenda bajya bikirenge muri no kuri William ndumva uzamukoresha interview ari hano William ni umukozi w'Imana umukozi w'Imana wa simbutse wa survivinze kansa yararwaye kansa ariko ni umukozi w'Imana ni umupreacher ni umuvugabutumwa kandi bwiza nibyo arangije kwiga kuri university kuko yarambwiye ati ngiyewe Imana nibinkijije ni ukuyikorera kandi arimo arayikorera neza cyane
amaze igihe kinga n'icyarwaye wenda nzabimwibariza ariko imba mutiba za mama we ko Imana yaramukirije umwana kanseri ni igihe cyutubwira buriya rero Joel ndumvi yari ndi interview zampa turi kumwe tukabaho ubuhamya n'ukuntu Imana yakoze ibitangaza mu gihe gitoya cyane ngiye tumaze kumenya ko umwana arwaye neretse bya bindi bya bikorwa Imana mbwira Imana kuko ngiyewe njyana ibikorwa njyana ibintu nkavuga Imana uramenye utanamaze uramenye ntabwo naba naragukoreye ntabwo byaba bimeze gutya na gutya na gutya n'ukuri ngo rwose kameme bigende gutya na gutya rero William ntabwo yarwara igihe kinini ariko William icyambere nge nahamagaje amasengesho isi yose aho nakoze umurimo ntaho ntawo koze ndavuga nti nimumfashe dutakambira Imana kugira ngo umwana wanjye akire ijoro twatakambiyemo Imana niryo joro Imana yavugiyemo umuntu arahaguruka umukozi w'Imana aravuga ati Imana iravuze ngo William kuvana uyu munsi yaramaze kuri kimo amezi abiri Imana ihita ifuca mu mukozi w'Imana aravuga ngo kuvana uyu munsi Imana ivuze yuko William nta kansa gifite William bagiye gukora test nyuma y'amezi abiri kuko ya kansa bayibonye mu kwa 9 mu kwa 10 yaratangiye kimo ubwo bitwari amasengesho ari mu kwa 12 bahita bamukorera test n'ukuri bavuga ko nta kansa irimo kimazayirangiza izamara amezi 6 ariko nabaganga birabatangaza ntibabyumva uko byagenze ariko kima yarayirangije amezi 6 dushimira Imana buriya mu buni muzima numuvuga butumwa n'ukuri Imana muyimera icyubahiro n'ukuri nabatureba munshimira iyo Mana nshuti zanjye amen nsigaye nkubona uko rivuga butumwa ukoresheje TikTok yo yuvu TikTok na hantu nurubuga abantu bakunda kujyaho biyamamaza bakora utuntu turaho bamwe banavugiraho ibintu bidasobanutse rimwe na rimwe ariko kandi hari n'abantu n'abavugiraho ibintu byiza byivuga butumwa nawe urimo iri ya initiative wagize gute wa TikTok wavubuye gute ko yabinzira yo y'umurimo w'Imana ni social media n'ubundi platform ngizindi ariko kucyari wasizeho imbaraga oriedo YouTube cyangwa n'izindi zitandukanye ubona hari cyo bimarira abantu bakurikira turiya tu video dutandukanye utambutsaho niki watubwira ku rivuga butumwa rya TikTok Jackie M Akora murakoze ikintu ushaka kubwira abatureba ndashaka kubabwira ngo ikintu cyari cyo cyose buriya social media ni nziza ariko social media nta nubwo ari na nziza hari ibintu byinshi tubona kuri social media ugasanga binashobotse social media wayivaho completely ariko ngiyewe umuntu yarampamagaye arambwira ati ni my sister arambwira ati my sister nti ati Mr. abantu barimo barakora amafaranga kuri TikTok ndamubwira nti abantu barakora amafaranga kuri TikTok ati yes ntibayakora gute arambwira ukuntu abantu barimo kubivuga kandi koko wajya kuri TikTok bakavuga ukuntu amafaranga bayakora bigakunda ariko nyengeze kuri TikTok ntabwo nigeze mbona amafaranga ntabwo nigeze mbona amafaranga ahubwo nabonye kuwininga souls kugira umuntu nabwira ijambo risubiza mu buzima nahise nahasanze ibintu byinshi ndumva ari njye muntu watangiye ivuga ntabwo navuga ngo ni njye watangiye ivuga butumwa ko hari n'abandi nahasanze ariko icyo gihe hatiri sizo najyaga zari nzamura nkuzamure abashaka abantuza aba harya babita ngo iki aba followers nasanze hariho content zitandukanye ariko numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo Jackie aha hantu hari ikintu wahakorera mu bwami bw'Imana ntangira ivuga butumwa kandi n'ukuri ndashaka kubabwiza ukuri hari ibintu byinshi bihakorewe mfite abatangabuhamya mfite abantu benshi n'ubu harabaje kunyakira kuri airport bari buze hano bababwire hari abantu bahakiriye imitima hari abantu bagombaga kwiyahura barabireka hari abantu bagomba gukuramo amada kubera ko abagabo babataye ndababwira nti ntabwo uwo mwana rero niki nshaka kuvuga hano
ndashaka kubabwira ngo Imana igidutwara ahantu ifite gahunda. Iyo uri umukozi w'Imana uyoborwa n'Imana. Iyo ntaza kumvira Imana kuko nge numvisha ijwi rimbwira ngo ntabwo hano hantu uje kwashaka amafaranga nta faranga nari nakora kuri TikTok. Nta nubwo nani nicara ngo ntekereze ko nzakora amafaranga kuri TikTok. Gusa nge bibanga namenye nuko nzi kiyukoreye Imana, Imana ihemba neza, Imana icisha ahandi. Rero mbonye Imana ikora kuri TikTok, turaterana, mfite abaririmbyi, mfite abavugabutumwa, mfite abasenzi, duterana kuvana kwa mbere kugeza kwa gatanu, saa tatu kugeza saa tanu, kandi tuba dufite amateraniro meza. Abantu barakizwa umunsi ku wundi, abantu barimo barakina imitima. Nukuri hari ubuhamya bwinshi mwakwiyumvira kuko abantu benshi barahari babutanga. Ibyo byose ndabishimira Imana. Igitondo kimwe ubwo warubyutse usanga iyobokamana igihe n'ibindi bitangazamakuru byo mu Rwanda byanditse inkuru y'ifungwa ry'isengero ko izisaga ibihumbi icumi zafunzwe. Inkuru wayakiriye gute? Aravuga ati Rwanda iwacu none insengero ko bazifunze biragenda ute? Niki wavuga ku ifungwa ry'insengero? Ese ubibona ute mu mboni ya Jackie Muga? Ah, urakoze. Nje ikintu navuga nta kintu kijya kibaho Imana itakemeye. Buriya Imana yemeye ngo ibi bintu bibi. Ibifite ingamba burya president cyangwa n'abayobozi bajya gufata ingamba hano Imana yamaze gufata ingamba mu ijuru. Bimenyesha iki? Bimenyesha ngo hari ikintu Imana itwifuzaho nk'abakozi b'Imana. Wenda haraho twatentebutse. Wenda hari ibyo tutari mu gukora neza. Ntabwo ngiyewe ndi bujye mu bintu byinshi kuko uyu mukwabo ntago aribwo bwa mbere ubaye. N'ubushize warabaye. Umaze kuba izasigaye zarasigaye. Izakinzwe zarakinzwe. Twari tugeze rero ku byifungwa ry'insengero turi no kubivaho nyirango wadusubije muri makeya uko byumva dore ko tarunari ntiwamenya n'impamvu umugani wawe nk'uko wagiye usubiza mu buryo butandukanye ariko buriya Imana nyine iba yabyemeye nk'uko wabivugaga kandi ibifite icyo ishaka twebwe tutahita dusobanukirwa nyirango nta kindi wenda uri bwongereho cyangwa kirahari nk'uko nabivuze havuga ko nta kintu kibaho Imana itabyemeye. Nuko ikintu navuga ku ruhande rw'amatorero kuko nanjye ndi umukozi w'Imana. Dusenge cyane kugira ngo Imana itwereke aho maybe aho tutagenze neza kugira ngo itudohorere. Ibindi ndumva ari ibyo. Ntago narindi mu gihugu, ntago z'impamvu zo gukingwa kw'amatorero cyabiteye. Nizo tujuje ibisabwa. Insengero. Ya, ndumva araho twabigarukiriza. Okay. Ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane. Mama reka nkubaze wenda mu bikorwa mwagiye mukora bitandukanye wenda estimation yabyo byakorewe abantu bangahe byatwaye angahe mu gihe runaka ushobora kwestima ukatubwira ati tukoresha amafaranga ameze angana gutya abanyamuryango barayakusanya cyangwa n'abandi bagira neza mu buryo butandukanye wenda murakoze ku bw'icyo kibazo mbajije ariko biturutse ku bikorwa maze gukora duhereye muri bye bye nyakatsi tugiye muri gatagara tugiye muri nko muri bye bye nyakatsi nakoresheje konsera amafaranga yavuyemo ntago nababwira umubare kuko nta nubwo nigeze mfataho ntago nigeze ntabwo wamenye umubare se ndumva narabimenye ariko igihe ndumva ari kirekire none aho ubungiye ku experimentinga ngo mbabwire ngo nayavuyemo naba mbabeshye ni nka miliyoni zingahe ugereranije ndumva zara reka ndeke ku kwesti reka ndeke kugira reka ndeke kugesinga I don't want to guess yeah I don't want to guess no muri gatagara naho twahakoze igikorwa ariko icyo ndatekereza ko imyaka niba atari 10 niba ari 8 irarangiye serious ibintu by'imyaka 8 ngiye kuvuga ngo naba ntangiye kubeshya ntabwo rero mbishaka cyokora mubishatse mu biganiro by'ubutaha twazakora twazagerageza kureba nkashobora kubaza nkumva wenda hanyuma ibindi bikorwa twagiye dukora hari igihe twakoraga ibikorwa byo kujya kureba nka
kuko twibanze ikinyinya cyane muri bari yaba genocide survivors twabibanzemo cyane twagiye dukora ibikorwa byinshi ntekereza ko hamaze nko kuba hamaze nko hagendera nka miliyoni zirenga muri 15 ahandi ni mu bitaro aho twakoreshaga nka miliyoni 2 miliyoni 3 gutyo gutyo so ni igikorwa twakoze project twakoze yaguze twaguze machine ndumva my project manager arahari wari ubishinzwe muri bumubaze I think ni ushobora gutanga amakuru arambuye cyane dore ko ntari nahari ndumva mushobora kuza kumuganiriza akagenda akatugira akaduha amakuru arambuye cyane kurushaho okay ngira ngo turimo tugenda tunasingira umusozo w'iki kiganiro ryo mama afite ibintu byinshi afite ubuhamya afite byinshi ni umuririmbyi ni umuntu ufite umutima wo kwita ku batishoboye umuntu yamukuramo inkuru nyinshi pe zitandukanye ariko muri iyi minsi ari no tuzajya dukomeza tugende tuganira cyangwa twitabira bimwe muri ibyo bikorwa tubibakurikiranira kugira ngo tugende tubibereka tugana ku musozo niki kindi wumva wabwira abantu badukurikiye dore ko hari abantu bajya bananyandikira kuvuga tariko di ati ndashaka gufasha abantu batishoboye ariko nye simbyishoboreye wandangiye umuntu w'umwizerwa twabe nafasha ubikora kuko ntakizera abantu sinzi umuntu ashatse ngo kugufasha cyangwa kukunyuzaho inkunga gusura abarwayi nibyo byose uvuga byagenda gute yakubona ati rero ubu dufite ibikorwa bitandukanye twifuza gukora muri iki gihe ndi mu Rwanda igikorwa cyo kuba twagura medical insurance arizo mutuelle uko zingana uko ariko kose sindi bababwira umubare ariko muzabimenya dufite igikorwa cyo kuzasura abarwayi kuko nubundi nibyo bikorwa nge nkunze kwibandaho rero byose ibi bintu biterwa n'ubushobozi dufite dukora ibijyanye n'ubushobozi wowe rero uri hanze wumva wifuza n'ukuri ko waza kugira ngo nawe wandikishe kuko iyo dukora tuba twandikisha icyambere bari abantu dufasha ntago mbazi sibene wacu siba mama wacu no ndibuka mu minsi ishize hari umuntu wambwiye ngo ariko ngo cyeke ngo kukimwe mama mujya handi ngo kandi ngo natwe ijambo ry'Imana ntago ritubwira ngo turebe abacu gusa bishaka kugira ngo turenge turebe n'inyuma y'abacu urumva nubwo tuba dufite no muryango tuba dufite mababaye ariko iyo ushaka gukorera Imana kandi ukayikorera neza ukora ibijyanye nuko Imana yakoraga ntago Imana yajya ntago Yesu yajyaga mu muryango we gusa ahubwo nje ndifuza kugendana n'Imana nawe rero niba wifuza ukaba uvuga uti ndimo ndumva nafatanya n'uriya mu mama ndimo ndiva nafatanya nabo bafatanyije tukagira icyo dukora nageze hano ariko tugiye kwitegura no kureba aho tugiye kuzakorera ibyo bikorwa ariko nibyo ibyo bikorwa uko ari bibiri tuzabikora byanze bikunze ntago nzasubira muri UK nabiko tutakoze okay tuzajya tugenda tuba updating umuntu yakubona gute social media zawe ye Instagram Instagram ni Jack M amashasha media ziyo semfite ni show ya ni ntuza ni Jack M niyo nkoresha okay uretse wenda kuri YouTube niho hari ari nko mu ndirimbo ku ndirimbo zanje niho hari Jack Mugabo yeah okay gira ngo ni ibintu byumvikana cyane reka noneho duhamagarire wa mu project manager kugira ngo tugire ibyo tumubaza bikeya gira ngo biribuze kudufasha cyane kumenya ibyo bindi tutasobanukiwe yes turi kumwe rero n'uyu mukobwa nawe abarirwa muri sisterhood nibyo niyo harya niyo ministeri mukoreramo muri sisterhood nawe yakoresha TikTok mwivuga butumwa mu buryo butandukanye ngira ngo ntabwo nibeshye aratangira twibwira gato kugira ngo tuganire gatoya murakoze cyane nitwa Sylvie Isimbi nkaba nkorera Imana muri ministere yitwa Sisterhood International in Christ nkaba nanone ndi project coordinator muri Change Life Initiative urumva tugiye dukoreramo ibikorwa bitandukanye nibyo ndibuze kubabwiraho okay tuise tuka ku ntego ni bihe bikorwa nkuko pastor Jabidu sobanurira wowe uragerageza noneho nka project manager kuba ushobora gukorera my estimation mu bantu mugeraho cyamwagezeho nibangaho waba wibuka byatwaye amafaranga ngahe imishinga nyine ifatika ku buryo umuntu ukurikiye ibi bitangazamakuru ashobora kumenya koko uruhare rwanyu mu kubaka no kubigira no guharanira imibereho myiza y'abaturage
Yego murakoze cyane. Tugendeye ku muhamagaro w'umubyeyi Jackie Mugabo. Mu byukuri aza gutangiza ibikorwa bya Change Life ntabwo yaje nk'umuntu uje kwestimatinga cyane ibijyanye n'imibare ahubwo yaje nk'umuntu ushaka gufasha gusana imitima y'abantu cyane ariko yibanze kubarokotse genocide yakorewe abatutsi batuye muri Kinyinya kuko aribo twasanze ko bafite imibare myinshi iri hejuru kandi aribo bari bakeneye kugerwaho mu buryo bwihuse nk'uko mwarimu binsabye ko nshobora kwestimatinga imibare twagiye dukora ibikorwa byinshi cyane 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 ibyinshi byanagaragaye muri COVID ubwo aba babyeyi nubwo twagiye tubaha imashini abenshi ku myuga itandukanye bakora kuko hari harimo n'abafite ubumuga kandi bafite imirimo y'amaboko bashobora gukora irimo za handcraft cyangwa ibintu by'ubudozi byose bikoreshwa amaboko so rero byabaye ngombwa ko tubashakira n'imashini zikoresha amaguru n'izikoresha umuriro kugira ngo tubashe kumenya n'impano ziri muri bo imashini nka zingahe imashini rero ntabwo zari nke zari nk'imashini ngereranyije 20 zikoresha amaguru ariko harimo noneho nabo bandi bakenera ibindi bikoresho by'ibanze bikoresha amaboko harimo nk'inshinge n'ibindi bintu byose bikora muri handcraft mashini imwe ntabwo amenye igiciro cyayo ubu Questimating ibiciro ubu ngubu biragoye kubera yuko inyinshi imashini murabizi ko mu Rwanda nta ruganda tugera rukora imashini inyinshi ziva mu Bushinwa izindi ziva mu bihugu bitandukanye ariko ibiciro byazo ndumva atari ngombwa gusa icy'ingenzi ni uko zabafashije cyane kandi bakanishima bakanagaragaza impano zabo Pastor mwadufasha kumenya imashini zaratwaye nk'amafaranga ngahe izo mwatanze izo mashini ndumva imwe yaraguraga nka 150 okay imashini ro 20 kuko hari n'izindi zaguraga kuko hari zagiraga hari z'amaguru hari n'izindi ndumva hari izindi twaguze zikora ibindi bintu bitandukanye zaguraga 250 cyangwa 300 okay urumva murimo ibibazo murimo kutubaza urumva no gusubira inyuma umuntu akongera akabibara ariko ni okay yego angira ngo ni ibintu byumvikana cyane nuko rero reka project akomeze none wenda namwunganiyeho harimo izindi mashini twaje kongeramo izo twakwita industry machines ni mashini zikora ibikorwa izo twakwita multitasks ziba zikora zikora amabutoniyeri zikora ibintu bya surfilage so abantu bazi ibintu by'ubudozi buraba babyumva cyane so rero izo mashini igiciro cyazo ntago biba biri ku giciro kimwe nk'izidoda gusa niyo mpamvu tuvuga tuti kubijyanye na estimation cyetse tubanje kongera kubahereza imibare imeze neza twabisubiyemo ariko zari mashini zo mu bwoko butandukanye yego nanone hari ibindi bikorwa ntago ari byo gusa twakoze n'ibindi bikorwa bijyanye no gutanga za mituweli ku bantu benshi cyane ntekereza ko barenze 200 ubu ngubu abona ku estimatinga umubare uri minimum ushobora gufatiraho ni 200 birazwi n'akarere na Kinyinya so ni ibintu twakoze mu buryo buri transparent aho n'abayobozi bagiye babidufashamo kugera tumenye abantu bakeneye mituweli bari priority so n'ubu rero turacyakomeje Change Life irakomeje cyane tumaze kwaguka tumaze gutera imbere turashaka kugira ngo noneho n'aba bantu bose bafite potential bafite icyo twakwita creative mind ko noneho bagaragaza ibyo bikorwa badaheranwe no kuba barabuze ababo muri genocide yakorewe abatutsi ndetse no kuba n'ubu ngubu n'ibindi bikorwa bizagenda bikomereza ahandi hagiye hatandukanye mu bitaro bigiye bitandukanye dusura n'abarwayi tubamenyera ibikoresho by'ibanze bagiye bakeneye murakoze cyane okay ngira ngo ni ibintu byumvikana agerageje kutunyuriramo muri makeya imwe mu mishinga bakora ndetse n'ibindi bikorwa bagiye bakora ndetse n'ibyo bakomeje kugenda bakora ngira ngo ni ibintu byumvikana reka tugushimire cyane murakoze cyane hari abantu bashobora kwibaza kobera yuko nange wenda nabyibaje nk'umunyamakuru havuga nti sisterhood na change life bitandukaniye he se ni kimwe gikorera mu kindi bimeze gute n'iki wabitubwiraho
Yes, Imana ishimwe ndumva sisterhood ni minister ni minister y'abadamu igihe nari ngeze ha mu Rwanda Imana yampaye iyerekwa byo kuzana isana mitima mu badamu bitandukanye kuko burya abadamu n'abantu umudamu n'umutima w'urugo n'umutima w'ibintu byinshi so rero naje numva Imana ishyizemo umuhamagaro wo kumva ko hari abadamu uretse nanjye kubasana ko nanjye bansana buriya regare kambabwire hari ikintu kimwe abantu bagomba kumenya iyo uri musa n'imitima y'abantu nabo babasana uwawe yego ako kantu urimo rakumva yego kumva iyo nsa n'imitima y'abantu nabo babasana yanjye icyo gihe rero ngera hano muri iki gihugu natangije iyo ministry ya Sisterhood in Christ International Ministry aho aba mama benshi bafashijwe ndatekereza ko hari hari abari hano bashobora kuza bagatestifyinga hari benshi bagaruriwe ikizere mu mitima yawo cyangwa bongiye kwiyemera yuko ari abadamu badasanzwe kuko njyewe ikintu nigisha abantu mbigisha kumenya ko ari abadasanzwe kuko nubundi Imana itureme kadushyira kuri iyi si yabanje kudutekerezaho imaze kudutekerezaho iraturema kugira ngo tube abahanuzi kazi cyangwa abahanuzi b'amahanga so nge rero intangiriro yo ministry mfite abantu benshi bongiye kwigirira icyizere kandi turabafasha mu buryo bufatika financially physically and emotionally ubwo sinzi mu kinyarwanda uko nabivuga ariko mumbabarire ntabwo birumvikana ariko ndanyizi kuko aya rero ndumva sisterhood ari cyo nayivuga kandi twakoze umurimo abantu biga abantu barasenga babona amateka hinduka abantu barasenga babona ibintu bihinduka ndabishimira Imana ko iby'Imana yabikoze muri sisterhood rero niho haje kuvuka iriya proje ya change life turavuga ntago twakomeza guhora duha abantu ahubwo ikintu budukeneye ni ukugira ikintu tubakorera niho haziye ririya yerekwa rya change life initiative kumaking a strong duhinduye amateka y'abantu bamwe na bamwe kugira ngo nabo mu gihe kizaza bazagira abo bahindurira amateka so ndumva ari ibyo ya change life initiative ni nka project kwakoze out of sisterhood ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane wavuze ko mu bantu baje kukwakira harimo nabo mu bana muri TikTok mu buryo butandukanye waduhamagarira nk'umwe wenda kugira ngo tuganireho gatoya Yes. Reka tuhamagare Francis. Na mukanye warutubwiye uti bari ati mwabari abantu harimo abantu batanga buhamya bazi sisterhood icyari cyo nicyo yabamariye turi kumwe rero n'umwe mu babyeyi cyangwa mu bakozi b'Imana bari muri iyi ministeri reka dutangire tumusubuza tumuhikaze kugira ngo tuganire gatoya mama mwiriwe neza amakuru amakuru meza ni meza tuguhayikaze cyane Imana ibahe umugisha muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye nitwa Ingoro Jackie niyo amazina yanjye yego ubarizwa muri sisterhood ni yakumariye iki kuba uri muri iyo ministeri bivuze iki kuri wowe sisterhood nkuko umuyobozi wacu yabivuze ni ministeri nziza yagize umumaro ku buzima bwacu cyane igihe Imana yari imuhaye iryo yerekwa ryo guhuza abadamu twarahuye turasenga tumaze gusenga dukora n'ibikorwa byiza by'ubumana birimo by'urukundo ariko noneho muri kwa guhura twagiye turushaho kumenyana turushaho kuganira ndetse turushaho no kuba mu bintu byiza by'ubumana rero jyewe ikintu kinini Imana yanshyigikiyemo ku bwa Pastor Jackie ni ukuri iyo sisterhood yakoze ibikorwa byinshi mu buzima bwacu twarimo ijambo riri muri Yeremiya ibice 9 umurongo wa 16 havuga ngo nimuhamagaze abagore bazi gusenga babahanga b'abanyabwenge ngo baze basenge baze baririre
igihugu baririre abana biyobyabwenge icyo gihe rero twarahuye turasenga dusengera abana bari mu biyobyabwenge abari mu buraya twagiye rero duhindura abantu benshi bari muri ibyo bintu by'ibiyobyabwenge barahinduka abana baragaruka abari barwaye turabasengera barakira abari bari mu biyobyabwenge turabahindura barongera baba bazima icyo ni ikintu rero cyakoze ku buzima bwacu cyane ndetse no ku bwacu kuri twebwe hari ubuzima bwacu bwahindutse kubwo guhura n'umukozi w'Imana ndetse n'abandi bantu benshi twari turi kumwe icyo gihe yego ibyo rero ndabishimira Imana ngira ngo ni ibintu byumvikana nyine murumva ko sisterhood ifite umumaro mwinshi ni ibintu umuntu ashobora ku developa akabikoraho ibiganiro bitandukanye aganira n'abantu batandukanye kandi tuzagerageza tunabikore reka noneho tujye mu ba TikTok amen mani muri TikTok nkuko pastor yabivuze harimo ngo abantu batandukanye barimo bazi cyangwa bahamye umumaro wivuga butumwa bakora reka nabo mubaduhamagarire kugira ngo batuganire nabo gatoya abangaba babakuru ubuga rwa TikTok yuvuza TikTok rimwe na rimwe abantu batekereza yuko ari ahantu hanyura bya bintu biri bizari babakobwa bimarketinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa bishakira abantu bishakira amafaranga nkuko nigeze mbikomozaho na pastor ari kambwira ko muhamagaro we wamuzanye kuri TikTok atari ugushaka amafaranga reka mu mpere no mu mikoro uyu mukobwa tubashe kuganira sister mwiriwe neza muraho mwiriwe neza amakuru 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 ni meza muribwira abantu nitwa Clemence Umutoni ariko abantu benshi banzi ku kazina ka Tony Tony yego ubwo ni naryo ukoresha kuri TikTok yego Tony artist Tony artist yego wow Tony no muririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ririmba muri Kingdom of God Ministries mu buryo butandukanye mbese akorera Imana TikTok wa wayigiyeho ryari wayimenye ute uyibyaza umusaruro ute mwivuga butumwa Pastor Jackie Mugabo wamumenye gute murakoze hanyuma nkanje Tony artiste nagize amakenga koko njya gusura uruga rwa TikTok ndebe ibyo bikora cyane ko numvaga amakuru bamwe bavuga ngo bahabwa amafaranga iki ako ngiyewe nagiyeho nagamije inyungu yo kuvuga ngo ndakira amafaranga cyangwa numvaga inzozi izo nzozi ntari kuzishyikira neza nkigeraho rero nasonzeho uruga rwa Jackie harukuntu message itambuka ariko utarayikrita utarayireba cyangwa se ngo uyifungure byabaye ngombwa ko rero ninjiramo muri uko kwinjiramo nsanga bari kuvuga Imana cyane ko nanjye ndi umuririmbyi numva birashimishije ndavuga wow TikTok ikumbi nari nzi ko ari abantu baba bashaka amafaranga ikiri biki nawe urabizi ariko nasonzeho bavuga Imana numva biratandukanye cyane ndabakunda ngira ishyaka nyine ryo kugumaho yego yakumari mu TikTok ya Pastor Jackie yakumariye iki mu igufasha iki mu buryo bw'umwuka ya Pastor Jackie sina pastor gusa ubwo tumufata nka mami wacu kuko atugira inama ibintu byinshi bya buri munsi uburyo tugomba kwitwara nkatwe urubyiruko tuzatera ikirenge muke atubwira uburyo tugomba kwitinyuka tukavuga Imana kandi tukabishimangira atwigisha urukundo gufashanya hazamo ibintu byinshi cyane mbese urubuga rwe turukuramo ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi byiza ku buzima bwacu iyo uvuze kuri uwo muririmbyi uri artist ariko ntuha abantu akapera biragorana yuko babyumva cyangwa babyemera we need the a cappella of song turashaka ko uduha cappella k'indirimbo katuririmbiraho gatoya abantu nyine bakaba ati Tony artist burya koko numwe artist yes welcome yes naira ku ndirimbo zacu hari kibazo no problem rwose hano benshi bajye batumenya ku ndirimbo yitwa iyerekane mwami itamurure isi yose kubone babone ko uri mani tabesa okay ngira ngo ni ibintu byumvikana uyu ni Tony artist niko yitwa kuri TikTok na Instagram yego follow
mumukurikire kugira ngo mujye mugenda mubona ibyiza byose muhereye kuri harya TikTok yanyu ni pasta ni Jack M. Okay, irabiri munsi y'iyi video mu yirinki yayo mugende muyikurikire mu buryo bumwe cyangwa ubundi muri buze kufashwa cyane. Turi kumwe kandi n'uyu mukozi w'Imana nawe. Reka tuganire nawe gatoya. Mwiriwe neza muraho murakomeye? Mwiriwe neza muraho. Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe. Muribwira abantu badukurikiye? Ndabasuje mwese abantu badukurikiye. Amazina yanjye nitwa Tuyishime Israel. Nkaba nanjye ndo muvuga butumwa kuri TikTok ya M Jack. TikTok igufasha iki? Wayimenye ute kuba uri muri TikTok group ya Jack M? Niki wabitubwiraho? Murakoze. TikTok hashize igihe gitoya nyimenye, ariko TikTok yangiriye umumaro utandukanye. Jewe ngera kuri TikTok nari nzi nkuko wambanjije yabivuze kuko abantu bagenda bagiye gushaka aho bita ba followers. Aba followers bakagenda bazamuka mu marevo atandukanye, ariko igihe kimwe nza kujoininga live ya mami, ubwo hageze nsanga rero baravuga ijambo ry'Imana bituma makunda, ndetse nanjye maba nk'umuntu uvuga ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana. Icyo byamfashije rero byafashije umutima wanjye kunezerwa, ndetse no gukomeza gusobanukirwa neza inzira y'agakiza, ndetse no kwaguka mu buryo bw'ijambo ry'Imana mbikuye kuri Mami Jack. Ngira ngo ni ibintu byumvikana. Mugenzi wawe nawe reka tuganire nawe. Mwiriwe neza kandi muraho murakomeye. Mwiriwe neza. Yesu ashimwe. Yesu nahabwa icyubahiro. Mukora iki mu murimo w'Imana mwebwe? Murimo w'Imana twebwe tushinzwe urumwinginzi. Urumwinginzi, umuyumbi. Siko biragaragara. Uri umunyamasengesho pe. Mwitwa abandi muratwibwira? Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Safari Francis. Ni nayo nitwa n'ubundi kuri TikTok. Kuri TikTok naho burusenga nyine winginga Imana muri groupe ya Jack B. Ni ushinzwe amasengesho? Ubona se abantu bo kuri TikTok nabo burya basenga? Hari abantu bumva TikTok ati ngo ni bya bindi by'urubyiruko, ni bya bindi biba biriho abantu bayigira utya bagira utya bagira utya. Ntiyemere yuko hariho n'abayumbe bayumbika. Urayumbika bikagenda ukabona abantu bashimikira Imana rwose barasenga? Ngira ngo ndi umwe mu bantu TikTok icyaduka, ndi umwe mu bantu batinze kuyijyaho kuko cyane cyane nangaga ibyo bintu bishobora guhura nabyo bishobora kuba byantandukanya n'ubumana. Hanyuma noneho ninjiye muri iyi gurupu ya TikTok ya Pastor Jackie, nasanze ari ibintu bitandukanye. Nsanga harimo abantu barahura bakabwira ijambo ry'Imana, baraganira ku mirimo y'Imana. Niho hantu noneho naboneye ko abantu banasenga, ndetse abantu bakanahinduka, ndetse iranamfasha. Njyewe nakubwiza ukuri, amasaha tuyigiraho njye niyo bakerewe mba numva nyotewe n'uko turi buterane, bitewe n'ibyo nagize gute nahasanze, ndetse bintera no gukunda TikTok n'ibikorerwaho. Usibye ko wenda nubwo ubwira gutyo birashoboka koko hariho ababikoresha uko bitagomba. Nubwo ari TikTok gusa mu bintu byose abari ababikoresha nabi n'abikoresha neza. Ariko ndagira nkubwire nubwo wenda ntavuga ngo ntabwo bihari kuko birahari. Hari ababikoresha nabi bitewe n'abantu n'ubundi iyo gurupu, ariko ndagira nkubwire yuko iyi gurupu yacu ni gurupu y'umumaro. Ni gurupu y'umumaro cyane. TikTok twasanze ari gurupu ifite akamaro. Ikindi nanone kugira ngo nkomerezeho nubwo mutabimbajije, hari ibintu byinshi nahasanzeho. Harimo gukora imirimo y'amaboko. Imirimo y'amaboko, icyo kintu ni ikintu nashimye cyane kuko mu nshingano njyewe n'ubundi nshinzwe mu buryo bwo hanze, hari ibikorwa nkora bijyanye no kubaka igihugu birimo byibandamo nk'uko mubizi Human Security Issue, gufasha abatishoboye. Ibyo rero nabisanzeho. Ibyo rero nabyo byatumye nkunda TikTok yande ya Pastor Jackie, kuko n'ubundi mu busanzwe ni ibintu njya ngiramo uruhare. Sinzi niba mujya mumva abantu bita bakora bushake, ndube mwe muri bo. Urabizi ko ari byo bikorwa bibandaho cyane. Icyo rero ni ikintu nanone cyatumye nkunda TikTok, ndetse
binera n'umumaro ugurumve yusanze harimo imirimo yivuga butumwa bikorwa bifatika bikorwa by'ubumana mu guhindura imitima y'abantu mu kubomora kubahuza ikindi atwigisha urukundo urukundo murabizi ko ari ikintu cyiza cyane usibye n'ubumana n'igihugu cyacu gikunda kitubwira gushyira hamwe ubumwe ibyo rero ni ibintu twasanze TikTok ngenda yikunda cyane narayikunze cyane murakoze cyane ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane nsubiza pastor mikoro umukiri hano pastor turimo tugana ku musozo rero w'iki kiganiro twakoze twaganiriyemo ibintu byinshi bitandukanye ndumva nifuza yuko wadukorera come out niki wavuga turi kugana ku musozo noneho ukanyemerera ngasaba uriya mwinginzi akadusengera tukagana ku busozo nakomeje numva mwoka wera mpata kuba ririmbira karirimba abantu bari hanze hariya yumva hari indirimbo nayandikiye umuntu ariko imaze igihe indimo cyane yego ndashaka kwinkaraging uko nagiye kuri TikTok mbwira ubwoko bw'Imana hari umuntu ushaka kubwira hanze hariya hari umuntu ushaka kuba babaye hari umuntu ushobora kuba ari mu bwihebe hari umuntu ushaka kuba abona ubuzima bwe akabona bwaramaze kugera hiherezo ariko je kukubwira ngo haracyari Imana ikora haracyari Imana itabara haracyari Imana ivuga ngo yego bigakunda haracyari Imana ikingura imiryango haracyari Imana Imana yacu ni Alpha ikaba Omega ni Imana ya Abraham na Isaka na Yakobo Imana yabanye nanjye ikabana nanjye nkomerewe mu kibazo nawe yabana nawe indirimbo rero nshaka kuririmbira avuga ngo ngo reka kwiheba shuti jira kwihangana ibyo byose ubona imbere yawe bizashira urababaye cyane mu mutima wawe ntufite shuti ubwira ibyo ucamo ariko hari umugabo umwe nge nahuye nawe yansanze mu bibazo biteye ubwoba niwe wamfashe ku kuboko karambwira ati humura mwana wanjye ndi kumwe nawe nawe humura imana yacu iri kumwe nawe bless you amen mwinginzi ingingira ubwoko bw'imana bwari buri kutureba ubundi tuza tugana ku musozo w'iki kiganiro akoze cyane ijambo ry'imana tubwira ngo abari kumwe bahuje umutima imana iragutehirira ukabana nabo kanya rero tujye guhamagara imbaraga z'Imana ibyo byose twavugaga n'igidushoboza ntabwo twebwe imbaraga zacu zadushoboza ahubwo ni Imana yacu tujye guhamagara izo mbaraga zikadushoboza namwe kandi zikabashoboza gukora uyu murimo utoroshye wivuga ubunyamakuru gutangaza amakuru Mana Abraham na Isaka na Yakobo twagushimiye turaguhimbaje tugushimiye neza yawe tugushimiye ubuntu bwawe imbabazi zawe nyaguhora ku ngoma muri mwiza urahambaye wuzuye ububasha n'ubushobozi nyaguhora ku ngoma tugushimiye wowe barinze mu nzira zose zitandukanye tugushimiye ko bageze hano amahoro izina ryawe rikarihabwa icyubahiro nyaguhora ku ngoma hari benshi bavuye mu mubiri hari benshi bakoze accident ariko data kuba wabarinze ni imbaraga zawe nyaguhora ku ngoma rero turakwinginze tuguhaye ikaze hano turakwinginze mana yanjye mwami wanjye komeza kudushoboza komeza kuduha imbaraga mu byo dukora byose turabikweretse kandi ubane natwe ibihe byose n'iteka ryose nyagora ku ngoma icyo duheje n'imbaraga zarizo zose ziturwanya zirwanya uyu murimo mu izina rya Yesu izo zose turaziheje mu izina rya Yesu Kristo Nazareti ibihe byose n'iteka ryose tukweretse igahunda turayikweretse ni byinshi twifuza gukora ariko tutari kumwe nawe ntacyo twashobora gukora mwami niyo mpamvu tuguhaye ikaze muri byose twifuza gukora kandi kiruta byose uzadushoboze tubashe kugera kure izina ryo rikomeze guhabwa icyubahiro byose bizatuma abantu bongera kugarukira izina ryawe bongera kumenya izina ryawe mana tubisabye tubyizeye mu izina ry'uwaducunguye amen ananyamana ibyo ukora binyereka kuri ho nawakwizeye uzakorwa n'isoni yabagaritse umusaze amijwi ryakuvuganga kuvumba amashimwe y'abandi narebera mu madirishya abandi batamba Yesu tarabanora ku butoni araza azura
idade dapfuye